Yes, nizere ko umeze neza cyane aho uri mu bice bigiye bitandukanye by'isi, umeze ute wowe uri iburasirazuba bw'u Rwanda, amajyepfo, amajyaruguru, mu mpande zose z'igihugu cyacu. Nizere ko kandi namwe muri mu bihugu bigiye bitandukanye by'abaturanyi n'iby'uburaya, mwese nizere ko mumeze neza. Abantu bari muri Amerika, abantu bari muri Canada, abantu bari Saudi Arabia, abantu bari Central Africa, abantu bari Bugande, Baganda Mugama Mutya, nizere ko kandi n'abantu bari i Burundi no muri Congo, mwese meze neza cyane kuri iyi mihanda ya Kigali, kuri iyi mihanda y'umu YouTube uwo ari wese, kuri iyi mihanda wowe ukunda gukurikira social media, wowe ukunda gukurikira amavideo ajya atandukanye, hari icyo ba ari kisa, hari igisa nk'ibiteye amatsiko, ariko no ku bandi ugasanga hari ikiri kimeze nko kuba cyagusebya bitewe no kwisebya cyangwa cyatuma wishima. Ariko kuri iyi mihanda rero bamwe baba bavuga ibyabo bigiye bitandukanye, abandi baba bari barwaye ibisebe baba baratewe n'abandi bakavuga ati se nawe byamubaho. Ninde bamwita Murungi Sabe, ni umunyamakuru mwiza cyane ku Isimbi TV. Hari video irimo iragenda icaracara nk'uko urimo urayibona aho ngaho kabisa, igenda icaracara, wenda nyuma y'iyi audio turaza wenda kwereka video ukurikire ibirimo biravugwamo. Hari umukobwa rero waje witwa Karara rwose, agira gutya avuga byinshi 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 bigiye bitandukanye kuri Murungi Sabe. Murungi Sabe igihe cyarageze hasohoka amagambo ajya atandukanye, nk'uko byavugaga ko yasenyeye umugabo mugenzi wacu umwe, ariko n'ibyavugaga ntabwo ari ibintu byari official umuntu yabonye, ariko ababizi imitima yabo bari babizi cyane, bivuga ko Sabe yaba arongora umwe muri bari abakobwa b'impanga. Ariko nanone benshi nagiye benshi bagenda bagaruka bavuga ati ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Ariko nyamara urebye muri video urabona ko impanga uriya impanga witwa Ngwinurebe, urabona ko yarimo arahagurutsa Sabe aho yari yavunitse atabasha no guhagarara no kwicara, yicazaga akaboko rwose ubona yashinguye. Hari umuntu utarahawe agaciro wahise uza nyuma w'umumama aravuga ati se muraziranye, undi ati turaziranye, ati se mupfana iki, aravuga ati n'umugabo wanjye. Aho ngo habaye icyo bita nk'urujijo, umuntu aremera gute ko ari Murungi Sabe ari umugabo we kandi batabana, kandi Murungi Sabe yifite umugore we? Impamvu nababwiye ngo kuri iyi mihanda rero handuye nuko bivugwa ko Murungi Sabe yaba yaragiye kuri Ngwinurebe akajya kumusura bagakora ibyo bakora, ariko noneho agahita ngo haza wa mugabo wari warashatse Ngwino Urebe, ngo yahise agira gute Sabe ngo yatabutse igipangu, arangije gutabutse igipangu ahita agwa hasi aravunika. Ariko ukibaza uti njyewe ubwanjye cyangwa wowe ubwawe uramutse utashye iwawe ugasanga umugabo
ukasanga umugabo ukasanga umugabo harimo umugabo wenda kuko ngwino rero duvuga ko ari inzu sabe amukodeshereza ariko urumva ko ngo umugabo we yaratashe yatunga umugore ugiye kumureba sabe ngo niko gutaruka igipangu ahita avunika ariko ukibaza neza uramutse usesenguye nimba yaratarutse akavunika wenda uwo mugabo waringiye mu gipangu nabone yago nyuma hanze y'igipangu abantu bakaza gusakuza nujye kureba ngo mva barimo barasakuza icyo ni ikibazo nimba ari byo wenda bishobora kuba byarahiswe ari ukundi byagenze ariko nanone ukabona ko ngwino ndebe ariwe urimo kwita kuri yago yagofoni ndagusuhuje uri hose ndagusuhuje nari nkwitiranyije ugasanga ngwino ndebe yari ari kumwe na sabe arimo aragenda amuterura ariko bahamagara imodoka byinshi bigiye bitandukanye nk'uko mwabonye muri videwo biragaragara ko nako mu ifoto biragaragara ko sabe ari mu kagare ndetse bamukizeho sima mwakurikiye ibyo yagopondati yatangaje yaravuze ati yesu we ibimenyetso bitangiye kugaragara kuri bamwe na bamwe tibabane nagendagamo ndababane nayo kuri babandi bavugaga ati uriya yarampemukiye uriya yarampemukiye kavuga ko bitangiye ibimenyetso kuza dore ko na bamwe sabe akora gute ashyiraho itangazo avuga ko arwaye muri ino minsi atarimo gukora ibiganiro batari kuvuga ati yago yaba amuroze se byinshi bigiye bitandukanye kuri iyi mihanda rero ni uko biravugwa cyangwa aba yutubazi n'abandi bakoresha izi mbuga zigiye zitandukanye barimo barakora inkuru abandi bakanihenura bavuga ati hahiye sabe bamufasha asambana abandi bagasobanura ukundi abandi bakavuga ibindi abandi ibindi muri komateri murabyakira gute ese koko yari atarutse igipangu arangije aravunika avuye gusambana ese ko umugabo wangu ndebe atahagaragaye umukobwa karerisa se watangaje buri kimwe kigiye gitandukanye bakibaza impamvu wenda atabayarumbishije ibibaye inyuma y'igipangu kuko hari abantu nk'uko murimo murabibona hari abantu benshi bagiye batandukanye bamwe ati sebura muzi n'iki muri komanteri wowe se niko ino nkuru ifata koko yari atarutse igipangu avuye gusambana n'inshoreke dore ko afite umugabo cyangwa afite umugore cyangwa twizere ko nawe mumeze neza cyane kuri twita nitwa ishyaka manager official nyarukirayo umfowinge hanyuma tujye tubana mu biganiro bigiye bitandukanye waba urwaye indwara zigiye zitandukanye z'ubuhumeko waba ufite ikibazo cy'inyatsi ese waba ufite umuvuduko w'amaraso waba se warabuze urubyaro mu buryo bigiye bitandukanye waba se wibwa waba ugira icyo ubona kikaguca mu myanya ntoki waba ushaka gutunga no gutunganirwa hamagara muganga gakondo mutabazi muganga gakondo mutabazi aherereye mu karere ka Rwamagana arikoraho rikaka rwose ibintu bikagenda neza muri rusange muhamagare kuri 0 7 43 ahongaho rwose ahongaho n'ubona kumuhamagara ariko ushobora kumuhamagara kuri 0 7 90 0 7 50 54 3 7 2 ukamuhamagara aho waba uri hose uri mu bihugu by'iburayi kode y'u Rwanda ni purisi 65 cyangwa ni 25 0 ugakurikizaho izo nomero twizere ko kandi mumeze neza ariko na nyarwaya inosenti mu kiganiro cyatanzwe kuri BNBFM umwezi yasobanuye byinshi bigiye bitandukanye ariko ahita afatiraho umwanya wo gutangaza ko agomba kugaruka mu Rwanda ndetse n'ibinyogora baterana amagambo n'abagiye batandukanye babandi bamurwanya babandi badashaka iterambere rye babandi bumva yuko mu buzima bwa buri munsi utagira icyo ugeraho babandi benshi bifuza gupfa
yababwiye yuko rero tuzongera guterana amagambo nabo kandi asaba imbabazi ko yaba yaratumye bagira agahinda, bamwe bamunamutekerezaho nabi, abandi bavuga byinshi byitandukanye, anasobanura kuba Big Energy nibyinshi agiye avuga byitandukanye. Reka tumwifuriza hari ishya n'ihirwe ribimubeho kabisa kandi azagaruka yongera batemo byinshi. Rero reka mbahe kano ka video mukarebe, hanyuma ariko matirima tuvuga ukuntu bigifashe. Ese bena mutsari byo mu rugi sabe ibi ngibi koko nibyanijwe byo kuvuga ngo babandi bahora inyuma ya kamera, babanyamakuru batajya bayigaragaza, baba ari bose bakora ibintu nk'ibi ngibi bitewe urusoni ku buryo badashaka kwigaragaza ngo buri wese ababone. Ese ubundi ni iki gituma batagaragara niyo nihe mpamvu nawe ushobora kubita ubyibaza? Ariko nanone hari abavuga ati njyewe si ngombwa kwigaragaza kuko nta mpamvu zo kwigaragaza.